Bimeze rero, hari ahantu nashaka kujya, urumva, tukareba uburyo twabona amafaranga. Ndabyumva. Ariko muri iyi minsi hari abantu bameze nk'ibihurihuri cyangwa se nk'ibihwinini, yego, cyangwa se nk'ibinyugunyugu muri make. Erega ahantu hose ni ahantu bataba abo ngabo. Abo ngabo urabizi ko ahantu hose bahaba. Ugiye gukora, urakizi se? Ngiye gutembera, nituzi umuntu tuza guhura nawe turamwereka ukuntu tumugenzereza. Ikintu tugiye gukora ni kimwe, ugiye uramujijisha, numara kumujijisha, yego. Kuganira se, uzi ko ndenze se kuganira ko ndimo? Urabizi, wowe uri mugiye kujyana umwereka ahantu agiye kuzana amajerekani, yego, nk'ugiye kugira ute, nk'ugiye kutuvomera, sibyo? Agusigira igare. Asiga igare, njyewe araza ahansanga. Urumva hari ikibazo? Nta kibazo, njye. Bijya byanze. Tugutumye amazi se wasimbuka ukayazana? Nta kibazo rwose, nanjye nari ngiye mu kazi. Amajerekani ane wayaheka ku igare? Niyo yaba atanu. Ariko njya mbona abandi uwatuvomeraga asesekamo igiti hano, nta kibazo. Ntacyo nyishyira. Ugashyiraho abiri, imwe na hari imwe. Si nguyu umukoba se, si uwureba ko afitemo n'umukoba wo Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahura. Hano ngaho kuri uru rupangu imbere gato. Urwo rupangu? Hariya. Muri bakaryasi se cyangwa mukora amasuku? Oya, twe ntabwo twakaryasi. Ni aho mukodesha hano? Hariya mwa kiriya gipangu. Twe turi abapangayi, ni kwa kundi abasore, nawe urabizi, abasore tuba turi ibintu bitandukanye, duhiga ibiceri, mbese kuvoma twataye tunaniwe, ntabwo twagiyeyo kabisa. Injerekani murambwira kuri angahe? Nta kibazo, nta kibazo n'ubundi. Amajerekani ane ni Kugira ngo 800. ubigende neza, Uyazaniye. turakuzuriza 1000. 1000, nta kibazo. 1000 kukiguha, banza tuguha 1000, tuba dushaka amazi ko wihuta vuba kabisa. Hari undi mukobwa- Yazana amazi meza. Hari Kandi umukobwa ugiye kutumesera, turi kugira byihute. Sawa, ahubwo tugende. umva se, si ngombwa tunagendana igare, hano ni hafi ariko. Oya, nawe twajyana akaba ajya ngo twereke no ku gipangu ubu uhareba. Oya. Oya, nta kibazo. Sunika, nta kibazo. Usunika igare. Uretse ndabyitwara, biza abatekamitwe muri ibi bihe. Abatekamutwe babaho byo ndabizi, ariko Tuye mugiye gutanga. Nawe nisigiye, nta kibazo. Agenda kwerekana ugiye kuzana amajerekani, wowe uzi urasanga. Oya, ntabwo serya. Urumva bafata igare ukarisiga hano? Kandi njye wowe njye ndabamahari, ndabamari. Nari ngize ngo uravuze ngo arisiga ryegetse. Ah, ndabamari agegeka hariya, ngenda sigara ndiri. Amajerekani. Ugenda umwerekana umufata. Abagabo murirebe, murebe mwicumu. Humura, nta wakwiga. Ugegeka aho ngaho. Oya. Ugegeke cyangwa urimo usigira uyu nguyu. Mu cyaro ejo bundi dore ngurishije ka kamasa ka papa, none abagabo. Oya, ntugire ikibazo. Umuntu umwe rwose ndabikora, ariko mwihanga ni 1000 twavuganye. Nta kibazo. 1000 Ugegeka turakiguha, neza ntugire gutya. ikibazo. 1000 twavuganye. Nta kibazo. Noneho Amajerekani arara 400. Ari hariya hepfo mo hariya. Hehe? Hariya kwa hajya kwa wa mukobwa mwitandira kwa data. None se waretse tukajyana igare? Oya, ntabwo hamanuka, hari amasikariye. Wowe turisigira uyu nguyu, arabarireba, tuzane tuzirike amajerekani ujye kuvoma, turagaruka tuhamusange, nta kibazo. Murabana? Abana turabana, dukodesha. Mba Ntabwo Kibobo. ari kure ariko. Kibobo. Kuri uru rupangu uru nguru. Hari Kibobo. Ndagusanga hano. Umva Kibobo, wowe mugende mutebuke. Ndagusanga hano. Musanga. Nta kibazo. Musanga. Ahubwo se Oya, umva, ntugire ikibazo. Baguhe n'utwarindwi tubiri, urumva, uze kuvomeramo amazi yo kunywa, kuko ayandi agiye aba ari mu kigega, bakuvomere kuri senkani senkani. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Ntugira aho uva. Oya, nta kibazo. Reka nyazana amajerekani. Sawa. Ariko ntuva aho uri. Oya. Ariko nk'ibihwinini by'iki gihe koko, nk'uriya munyonzi ni igihurihuri, ni igihunyira, ni ikinyugunyugu, ubasize igare nk'iri ngiri. Ugize ngo iki? Ariko ibicucu biragwe ariko i Kigali iracyabamo nk'izi ngegera z'ibicucu nk'ibi. Ngo bagiye Umaze kuvoma. kubyimba. Ku note y'1000 asiga igare ry'120,000. Ah, ariko sha, umva, njyewe ndayi rwose ntabwo Kigali gushinyika, ntabwo nakwishinga ibicucu nka biriya by'abanyonzi. Ah, baba. Hariho na retroviseur we ko yago cyatwireba, nta mwana nawe ni igisambo kiwabo pe, baramwigishije bagiye kumuha amajerekani. Reka nkasunike nawe, ubwo ndaje ndi bumuhamagare kiwabo. Ndebe ko gafite n'amapine meza. Ubwo ritoga nacyo ndarijyana mu Kinamba, nzarijyane ku Murindi, nta nzarijyane na Kabukuba mu Bugesera, nta rijyane n'i Muhanga n'i Nyagasambu rirarema hose nzaritwarayo. Ubuse ndabona hariho n'umusego, niyo bampa 5 cyangwa 100 nzapfa kuyemera. 20 sinzi ko ntacyo, reka nkasunika ubu kagiye kuzana umukoba. Ntega amatwi kugira ngo nume Satani. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Amajerekani tugenda. Nyibuka, waburetse gatoya, nibagira urufunguzo rwo gufunguza aho twagakuye amajerekani buhagaze. Shaka kugira ngo arebe igare ryanjye. Banguka. Humura, nta kibazo. Sha, banguka mwana. Wa ntugire impungenge. Banguka, ntabwo mba nizeye igare ryanjye. Bagiye kuzana ngo urufunguzo kuko amasaha ukareba aho ageza. Oh. Reba aho amasaha ageze ngo agiye kuzana agafunguzo. Igare ryanjye n'abamuye n'abateka b'i Kigali. Abamuye n'abateka amatwi. I don't want peace. I want problems always. God have mercy upon us. Igare ryanjye rigiye heza, igare ryanjye koko. Exactly. Baranuburiye babahanya. Things say they wise. Bambwiye ko batuye mwana. Mumu man. Igare ryanjye Don't want bari mu nzu byanga byakunda. I want problems always. Baranuburiye bo gatsindwa n'Imana yo mu ijuru, udufaranga bashije akabanga. Baba baranyica ubu, ndahamagara mvuga ko barintwaye. Simba kwiga igipangu n'ahanga igare naryegetse. Allah Allah. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Le monde part en couille. Nguze ejo bundi 120 ko igare nguze 120. Umva nkubaze gato mwana. Mbaze iki? Utuye muri izi karitsiye? Hafi. Bari bari hano begetse igare hano, ndi umunyonzi, bari bambwiye ngo zane amajerekani tugende, nta gare wari umboneye hano cyangwa barimwo mu gipangu? Ririho umusego. Guririho umusego. Nababonye da. Urababonye? Bari mwana mu gipangu? Wapi, bagiye. Kuki? Bagiye. Bagiye? Oya, ntabwo nabyemera. Fata ko bagiye. Barimwo hano. Barimo abasore bareba icyo gipangu gikingiye. Barimwo hano. Cyangwa wabonaga bari abantu bambaye ibintu bicitse baba muri icyo gipangu. Mwe banuburiye. Eh? Banuburiye. Ese hano abantu bari bambaye biriya byenda bahajya muri icyo gipangu? Oya, barimo hano. Ngaho komeza ububagira. Barimo hano ye. Ahubwo nakwereka ahantu bari. Ububagira nkwereka ahantu bari. Barimo hano. Mwe Hehe? ahantu bari ndahazi. Hehe? Ufite angahe ngo nkujyaneyo? Igare barijyanye. Ahantu bari neza. Sarimo wambaye ibintu bicitse. Bicikaguritse n'ibisatsi. Ndahazi. Wagira ngo ni iby'abasazi. Ni uwo nguwo. Ufite angahe nyine? Ndaguha 500. 500, 500 sogora ririya gare. Ntacyo, ndaguha 1000. Reka reka. Urafata ngahe? Nyuma telefone mbifite. Telefone? Ntabwo ngenda yewe. Telefone y'5000 None se- n'igare ry'120, tugende narebe. Fata hano tugende. Eh? Fata hano tugende. Tugende. Fata hano. Igare se? Oya, fata hano kugira ngo wirukanke. Tugende narebe ubanyere. Baraho hirya. Allah Allah Allah. N'agatelefone kanjye nahamagarizaga baragatwaye koko. Ye baba we, ubu ndabigenzane kuko ni ukuri kw'Imana koko. Igare bararitwaye, telefone barayitwaye, na nyir'ibyondo noneho ukwezi kwari kwagezemo aranyirukanye, ubu ugiye gutaha usubira mu rugo kuko nta kintu ufite koko. Baragira ngo naririyeyo ako Mana yanjye kuko ubu ndabigenza n'uyu mujyi koko.